Munyana yarakomeje ati abanyarwanda babivuza ukuri kuko koko iyamagara aterewe hejuru buri wese asamaye ni gute ngiye nariko yasama kandi ntabona amaraso remera kurusha amabuye ntabwo nakurenganya nyirarume wa gakuru kuko amahitamo yarafashe nanjye niyo nari gufata iyo nza kuba ndi mu mwanya we sinari nza bongiye gusanga ariko ubwoba ntibwari kubura gakuru yinginze nyirarume agira ati oya niba tugenda tujyane na Munyana niba turwana turwane turi kumwe na Munyana ntabwo ndemera kugenda nsize Munyana kuko nawe ntiyigeza antererana ndi mu muriro nongeye kumva ijwi ridusaba gusohoka cyangwa bagatwika iyo nzu nuko mfata umwanzuro wo guhaguruka ngo nitange gakura mfata akaboko arankomeza ambuza kugenda nyirarume wa gakuru yari afite ubwoba bwo kubona umwishywa we amfira mu maso yarahagurutse nuko ampagarara imbere arambwira atereka mbikore mwe mushaka uko mwihisha njye kureba abari bo nariruhukije agiye kugenda mfata akaboko arambwira ati nibiramuka bitagenze neza uzite kuri gakuru na mwene nyina ijwi rye ryari rifite kwizera ariko ubwoba nawe yarabufite namufashe akaboko ndamubwira ntiwakoze iyo bitaba wowe simba nkiriho sinzi uko nabikora gusa ndagusezeranya ko nzarinda abishywa bawe uko nshoboye igihe twari turimo kuganira ibyo gakuru yarari gusenya inzu aca umuryango inyuma nyirarume arambwira ati ntabwo turambanye ariko uri umukobwa mwiza nzakugumana ku mutima wanjye naramuhobeye nuko yegura intwaro ze ati mugende ndasigara mbarindira gakuru yahobeye nyirarume aramubwira ati bisekuru bigufasha umuri muzima nyirarume yaramusunitse mwerekeza aho gakuru yasenye gakura mfata akaboko nuko tunyura muri icyo gitobore twisanga hanze nge na gakuru twagombaga kugenda turi kwiruka ndetse cyane numva amajwi avugira inyuma yacu basakuza bati nimurebe umwanzi mu mufata ataducika nyirarume wa gakuru yabanyuzemo yiruka ubundi nabo bamwiruka inyuma tujya mu byerekezo bitandukanye nge na gakuru twarirutse intambwe zacu zitari gusigana hashize umwanya numva ndananiwe nuko ndahagarara ndamubwira nti gakuru we ndananiwe ntabwo nabasha gukomeza kwiruka nubwo nari naniwe ariko n'inzara ntabwo yari nyoroheye kuko nta nubwo nari ndi kwibuka igihe nari mperukira kurya nacitse intege ndagwa gakuru ampamagara hejuru ambwira ati hangane dushaka aho twihisha kuva izuba ricanye intambara igiye kongera kurota gakuru yaravuze ukuri mu bihe by'urugamba amanywa yahariwe imirimo ahinduka yo kwicana ijoro ryahariwe kuruhuka rikaba iryo kugambana abaryama bari bari guhangana amanywa n'ijoro intebe yo kuyobora urusisiro rwacu bari bari kuyigaburira amaraso bakoresheje inkota zabo nari yanze nishakamo agatege nuko ndahaguruka gakura mfata akaboko ubundi dukomeza kugenda nyuma y'urugendo rw'uburibwe nge na gakuru twatambutse ishyamba numva tugeze ku mugezi nari nibagiye ko mfite inyota nahise mbyibuka nasatiriye amazi ndagotomera ngarura ubuyanja gakuru nawe yanyweye amazi nuko arandeba arambwira atukeneye koga ntabwo yarabeshye nari maze igihe ntahura n'amazi naramusubije nti ngaho gera hirya noge gakuru yaransekeje arambwira ati ntabwo wakwiyoza ngo winoze kuko urasa nabi cyane kandi nanjye nkeneye koga n'ubundi yari umukobwa nanjye nkabundi nikuyeho agakanzu bandodeye nuko ninjira amazi gakuru nawe ajya guca utwatsi two kunkubisha igihe nari nicaye mu mazi umubiri wari ukonje ariko umutima wishimye nari ndi mu bwiza bw'ibirema bitagira umutima amazi ni meza amabuye ni meza ndetse n'ibyatsi ni byiza kuko bidatekereza ngo byibaze imvo n'imvano y'ibiriho ibiremwa bitagira umutima ntabwo byibaza uko ejo hazaba hameze cyangwa ngo byibaze impamvu ibindi biremwa bisa uko bisa biteye uko biteye ntabwo ibyo biremwa bijya bigira ibibazo izuba impamvu rirasiraho rikagira aho rirengera
ntabwo ibuye ryatinyuka ukwezi ngo rikubaze uko kwabayeho cyangwa inzira yako. Niyo mpamvu ibiremwa nk'ibyo bari ibinyamahoro. Narifuje nti iyo aba ntari umuntu simba mbabara cyangwa ngo ngira abo mbabaza. Simba nicuza cyangwa ngo ntera abandi kwicuza. Simba ndira cyangwa ngo ntera abandi kurira. Simba nibaza iby'ejo cyangwa ngo ntera abandi kwibaza uko ejo habo hazaba hameze. Iyo aba ntari umuntu simba mbabazwa n'abantu cyangwa ngo bambabaze. Simba mfite umutima wamenetse cyangwa ngo mene imitima y'abandi. Simba ngira abanyanga cyangwa ngo ngira abo nanga. Simba nkunda ngo mbizire cyangwa ngo abandi bazire kunkunda. Iyo aba ntari umuntu simba nifuza gupfa mu gihe abandi bari kwifuza ubuzima. Simba mbona ijoro gusa abandi babona amanywa. Simba ndi ikivume mu gihe abandi ari imigisha. Simba ndi umukobwa mu gihe abandi ari abahungu. Iyo aba ntari umuntu simba niyanga mu gihe ari abankunda. Simba nicwa urubozo mu gihe abandi bari guteta. Simba ndi kubabazwa n'ibishimisha abandi. Simba ndi kwirukana urukundo mu gihe abandi bari kurushaka. Simba ndibwa umubiri hadasigaye n'umutima. Iyo aba ntari umuntu simba narapfuye mpagaze mu gihe abandi bagenda bishimye. Simba ndi gusana uwasatuwe n'amarira yanjye. Simba ndi kwanga kubaho kandi ari byiza. Simba mbitse agahinda ku gice kimwe cy'umutima ikindi kirimo amaganya. Simba nisegura intimba ngo niyorose ishavu. Iyo aba ntari umuntu nkibera ibuye simenye ibibi bya bene wacu. Iyo aba ntari umuntu sinakabaye nifuza kutaba umuntu. Nari ndi kwiganiriza ndi mu mazi gakuru na wazanyegera. Ageze ku mazi aratangara ati wabaye iki? Naratunguwe ndamubaza nti uri kubona iki? Narangije kumubaza ibyo nawe ari gukoramo imyenda. Nuko nsanga mu mazi arambaza ati kuri kuva amaraso byagenze gute? Nikozeho ndi gushakisha igikomere gakuru arambwira ati wakomeretse hagati y'amaguru. Nagize ubwoba bwinshi cyane uburibwe nari nibagiye buragaruka. Nuko ndamusubiza nti humura nta kibazo mfite nawe nuba mukuru uzamenya ibyo ari byo. Gakuru yabyakiriye gutyo ntiyongera kugira icyo ambaza. Aranyegera atangira kunkuba ankorera isuku atuje cyane. Nanjye muteye umugongo uburibwe bwuzuye umutima. Amarira atangira kugwa mu mazi. Nari mfite igikomere ntawe mfite nabwira. Nari nshaka kuganira inkuru yanjye ngo noze umutima ariko abari kuntega amatwi bose bari kure yanjye. Nari nshagawe n'umwana muto utazi ikintu na kimwe. Kwihangana byarananiye ntangira gutsepfura. Gakura baranyumvisha araza mpagarara imbere arambaza atufite ikihe kibazo? Niko kanya nari mbonye ngo ndirire busugi bwanjye natakaje ku gahato. Nkabutakaza ndi kumwe n'abasore ntakunda ndetse ntazigera nkunda. Nafashe umwanya ndarira. Gakura ananirwa kunyoza ikiniga kimumena umuhogo na wararira. Ninde wari guhoza undi hagati yanjye na gakuru? Ntawe. Nararize gakuru yibaza ikindi zakira muyobera. Ariko yambaye hafi byibura nari ndi kumva ndi kumwe n'umuntu ntari kumwe n'inyamaswa zambaye uruhu rw'abantu. Umutima usubitse amaganya ntabwo wasobanura amagambo. Kuko ishavu niryo riba riri gutemba mu mitsi y'umutima nk'ubwo. Gakuru yamfashe ikiganza amazi na yarayakomeza aratemba. Nuko arambwira ati ntabwo nzi icyagushavuje ariko ndi kumwe nawe mu gahinda kose uri kunyuramo. Kuko ubona uri kurira wuzuye agahinda mu maso yawe biri gushavuza umutima wanjye. Ndi kumva nakwakira kuri iyo ntimba yaguteye kwijima umucyo ukajya kure y'ayo maso yawe meza. Munyana ntabwo uri wenyine. Nari ndi kumva nshaka kugira icyo mubwira ariko yari umwana mutoya. Yari afite umutima wo kuzuramo impuhwe kurusha kuwuzuza agahinda. Yakomeje kunyoza arangije nanjye ndamwoza. Nari ndi kumwoza nubwo yari ari kunyerekera. Gusa numvise ari byiza gukorera isuku umuntu kuko ntari narigeze mbikorera bucura bwacu. Nubwo yari murumuna wanjye kuko mama yari yarambujije ambwira ko ndi ikivume. Yari yarambujije ambwira ngo ntazigera mpumanya umukobwa we kandi ari bucura bwe.
gakuru yarari kuba umuvandimwe wanje twahujwe n'imirimo iyisi yatuzaniye tutabishyihisemo twafashe imyambaro yacu nayo turayitunganya ubundi tuyanika kuzuba twisubirira mu mazi dutegereje ko imyambaro yacu yuma tugakomeza urugendo ubwo twari turi mu mazi numvisha umutima warankomanze numva mpatira guha impanuro gakuru warundi ruhande namufasha akaboko muvana mu mazi kugira ngo imbeho itatwiciramo ndamubwira nti reka tujye kota n'akazuba gakura banza kwangarambwira ati ntabwo twava mu mazi kandi twambaye ubusa naramubashije nti ese uri ahantu hari umuntu uri kubona hafi arahakana arambwira ati hoya ariko birabujijwe ko umukobwa yakwerekana ubwambure bwe mu muco wacu amagambo nk'ayo ni meza kuyumva mu gihe abagabo nabo bubaha ubwambure bw'abagore namusabye ko yajya kuzana imyambaro yacu tukava mu mazi tukota akazuba bukonje bukatujya kuri gakuru nuko yabigenje ubundi tuva mu mazi twicara ku kabuye ntangira kumuha impanuro zimucira amarenga y'intimba nikoreye ngira nti gakuru we umutima wawe wuzuye amaraso ubu gusa kera igice kimwe cy'umutima wawe kizuzura urukundo urukundo utigeze ukunda nyoko cyangwa se mwene nyoko ni urukundo uzakunda umuntu utazi ntuzaba ufite byinshi byo kumubaza mbere y'uko umuha umutima wawe uzashaka igisobanuro cy'ibiri kuba ku buzima bwawe kibure uzasenga cyane ngo uwo muntu ntazakubabaze cyangwa ngo wowe umubabaze gakuru yarateze amatwi atuje yibaza amahomvu ndi kumubwira gusa nari nizeye ko natayasobanukirwa kuri uwo munsi azayisobanukirwa mu gihe kiri imbere narakomeje nti nanjye urwo nirwo rugendo nari ntangiye ariko ngiye kurusoza uwo nakunze atabimenye gakuru yuzuye amatsiko arambaza ati kubera iki wagiye ukamubwira ko umukunda ikibazo yarambajije wari umwanya mwiza wo kumubwira iby'agahinda kanjye naramusubije nti abantu nizo mbaraga zituzamura cyangwa zikatumanura nanjye nahuye n'ihurizo ntazi uko nzarisobanura uwo muntu nakunze ijwi ryanjye ryuzuye agahinda ndakomeza ndamubwira nti impano ikomeye nari guha uwo muntu nakunze nayitakaje ejo gakuru yumvisha ingano y'agahinda kuzuye mu ijwi ryanjye nuko arambwira ati humura amahoro nagaruka tuzasubira mwariri ya shyamba iyo mpano tuzayishakisha nzi neza ko tuzayibona komeza ugira icyizere yari umwana gusa nakomeje kumusobanurira amubwira nti iyo mpano yitakaye ntabwo igaruka niyo watuma isi yose kuyishakisha ntabwo bayibona gakuru yarambajije ati iyo mpano imeze gute nikije umutima mufata akaboko ndakomeza nti ni impano itungwa n'abakobwa gusa usobanukirwa ko uyifite iyo igihe kigeze iyo mpano ibigenewe umuntu umwe iyo hagize uyangiriza mbere y'igihe nta bundi busobanuro uba ufite bwo gusobanurira uwo muntu uzakunda gakuru yagize amatsiko ati none se uwatakaje iyo mpano ntaba yemerewe kongera gukunda sinari nzi igisubizo cya nyacyo kuko urukundo rurigenga ruhindura umutima w'impyisi igakunda intama narakomeje ntibibaye byiza wazakunda uwuzaha iyo mpano niyo mpamvu ngusabye ngo uzarinde umubiri wawe utazanyura mu buribwe n'ubwo nk'ubwo ndi kunyuramo gakuru yaramfashe twembi twitse imitima arambaza ati niyo mpamvu wijimye ku maso ukaba wagaburiye amarira yawe udusimba two mu mazi narikirije gusa numva umutima wanjye uraruhutse akazuba nako kari gatangiye gukara imyenda yacu iri gutakaza amazi ubwo ibitekerezo byongera guhuza inama n'igifu binyibutsa ko nshonje amasaha akababaye menshi ntararye inzara ni umwanzi duhora duhanganye nawe kumutsinda kenshi mu bitero ari duhorana nawe mu rugamba nafashe gakuru ndamubwira nti ndashonje haguruka tujye gushaka ibyo kurya impumuro y'ahantu twari turi nari ndi kumva idasanzwe aribwo bwa mbere nyumvisheho mu gihe gakuru yari ari guhaguruka naramubajije nti ese aha hantu turi ni hehe ko nta rusaku rw'abaryama bahanganye ndi kumva
Gakuru yambwiye ko atahazi gusa icyazi icyo ari uko twarenze ishyamba turi kure cyane yaho abaryama bari kurwanira. Gakuru yamfashe akaboko nanjye ndamukurikira tujya gushaka aho tubona ibyo kurya. Kuko nubwo wakwirengagiza gute iyi nyama yo mu nda yashatse icyo mu nkono, nta mahitamo uba ufite uretse kuyigaburira. Nuko njye na Gakuru dufata inzira tugendera iruhande rw'umugezi. Urugendo ruba rugufi cyangwa rurerure bitewe n'ibihe umugenzi yarugiriyemo, ariko urugendo rurimo inzara ruba rurerure. Gusa kugenda na Gakuru byo byari byiza. Niwe muntu nari nsigaranye nizera ku buryo kuba iruhande rwe byanyemezaga ko nubwo isi yuzuye abantu babi, hirya cyane mu nguni zayo hakiriho abantu beza. Umuntu yakwishingikirizaho agacuma iminsi y'ubuzima afite akamwenyo ku minwa ye. Nubwo isi yaba yuzuye umwijima mu nguni yakore cyane, hayo hari abari agashishimuza. Nubwo amaso yabo atabona ariko hakaba gahari. Abari ikibazo cy'igihe urwo ururimi rukwikijwe n'umwijima rutangire rumurike, nuko haza umucyo. Urugendo rwanjye na Gakuru rwari rwuzuye inkuru nyinshi cyane. Twagerageje kuganira no gutebya ngo twiyibagize ko ibyo kurya tubikeneye. Gusa imitima yacu yari yuzuye urukumbuzi rwinshi cyane. Yarakumbuye mwene nyina, nanjye nkumbuye bucurana nikuze ndetse na mama. Nari nkeneye no kumenya amakuru ya bucura n'ibibisekuru byaramugiye imbere, akaba yaragaruye ubushobozi bwe bwo kumva no kuvuga. Imitima yacu yibazaga byinshi mu gihe ibisubizo by'ibibazo byo byari kure yacu. Inzara ahubwo hica amapfa, iryo ni isomo nigishijwe n'inshuti yanjye Gakuru. Twaragiye tugera aho turananirwa gukurikira umugezi tubona ntibishoboka. Dufata inzira zinyura mu bisambuko niko twisanze mu murima w'ibijumba. Gakuru yabaye nk'uboneke warasakuza cyane ati, Munyana reba tubonye ibyo kurya. Namuciye mu ijambo nti kumbwira ngo ndebe, uragira ngo ndebe iki? Ibyishimo yari afite byamwibagije ko ntabonaga. Arakomeza arambwira ati, reba uyu ni umurima w'ibijumba. Naremeye nti ndi kureba. Komeza amusaba kureka gusakuza ahubwo agacukura akazana nkirira. Nicaye aho ntazi numva ari mu bitaka byinshi. Gakuru nawe ntiyatinze yanzaniye ikijumba ntangira guhekenya, nawe anyicara iruhande ubundi dutangira kurya. Najyaga numva mama tubuza guhekenya ibijumba bibisi atubwira ko bitera kuribwa mu nda. Mu mwanya nk'uwo namenye ko haryoha inzara. Inama za mama nta gaciro zari zifite imbere y'indi shonje. Njye na Gakuru umushuti wanjye twahekenye ibijumba kurusha amatungo arisha. Mu gihe twari turi guhekenya nibwo twibajije nyir'umurimo wari we. Gakuru ampumuriza ambwira ko ibyo nta mpamvu zo kubyitaho, kuko abaho bose bahunze imirwano. Nta n'umwe witaye ku murima, abantu bose barimo kurwana no gukiza amagara. Icyo gisubizo numvishe kiruta ikindi. Dukomeza ubusabane bw'ibijumba. Narariye ndijuta, murabizi ibyo guhaga twatangiye kubikiniramo. Twarangije kuruhuka umwanya wo gukomeza urugendo ugeze. Gakuru yakuye ibijumba abipfunyika neza, nuko arambwira ati, kiraza kugenda nta mpaka kandi utazi iyo urugendo rwawe ruzarangirira. Namusubije mushimira mubwira nti, wakoze cyane kungaburira. Wabaye aho mama atabaye, uri inshuti nziza. Na waransubiza ati, uri inshuti nziza cyane. Nuko arambwira ati, reka tugende butaribwira, wenda twamenye inzira zatugeze iwacu. Nese menya ko twatakaye ndetse turi kure cyane y'ubutaka bw'abaryama. Gakuru yanyikoreje ibijumba, nuko amfata akaboko ngo dukomeze urugendo. Tutari twatera intambwe n'imwe, ijwi ry'umugabo ryavugiye hakurya ati, nimurengaho ndabatera icumu mwabisambo. Gakuru yarambwiye ati, nyir'umurima aradufashe. Ndamusubiza nti, humura, turamubwira ko twari dushonje, ndabizi arabyumva. Umugabo yakomeje kutwegera umujinya wuzuye mu ijwi rye agira ati, ninde wabahaye uburenganzira bwo gusarura ibyo mutabibye? Mu gihe nari nzi ko ngiye kwisobanura, nagiye kumva numva Gakuru akubiswe urushyi ataka rimwe ati, se waretse tukagusobanurira ko tutari ibisambo?
Umugabo yanze kubyumva ahubwo avuza induru adutabariza agira ati ni mu ntabare natewe n'ibisambo ni mu ntabare natewe n'ibisambo. Abaturage bo muri ako gace nabo batabaranye ingoga bamubwira bati humura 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 ntacyo baturatabaye. Imirindi yabo yarushagiye imbogo ziri guhunga umwami w'ishyamba naho amajwi yabo yasaturaga amatwi yacu nk'iry'intare riri gutontoma. Umugabo yaduhagaze imbere yuzuye umujinya gakora afata akaboko kanjye arakomeza ubwoba bwari bwatashye imitima yacu. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri channel Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngo usaba ko urimo kumva inkuru wakanda kuri like ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko nyuma ya byose kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura ukanda kuri subscribe. Gusa buriye ikihishe inyuma ya byose ni inkunga ubuduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.